Ni meni nda. Wa muti ni jo umwe. Ni wa umwe. Ni jo umwe. Wa umwe wuti wa umwe. Wa ni ya bari wuti. Umuti kasa wa no umwe. Ni be she umvasi. Anu gusofita amafaranga na gutyo dewo. Ako sibite byawe. Akira. Urushye no kuri bitanu. Nayo ushaka vaho. Oya banza wumvise. Oya mpamye 10 byibuze. Si wote wa ufite amafaranga ngana gutyo kamba bitanu nkabyemera. Umva nkubwire. Reka muterekere umuntu. Reka muterekere igikapu mvikane. Bari yabagaye iperereza ryawe. Reka nkubwire. Bakubitse. Uri muri gereza. Nyine reka nkubwire sibyo. Ibyo ngibyo byari kuzaba ikibazo. Iyo Majona atari kubyumva ariko gushirisha amavuga ngo abigizemo uruhare. Nawe niwe twamuhaye amafaranga. Akaba yayafashe. Ibintu akaba yabyakira kubera ati noneho reka ikibazo nkishireho mvuge ko njye nabuze umwana bamfashe kumushaka. Urumva ikibazo cyaba yabyishyizeho ntavuga izina rya Willy. Sekibi wey. Umwana bamfashe kumushaka. Urumva ikibazo cyaba yabyishyizeho ntavuga izina rya Willy. Ibyo nakubwiye ati tuza. Sheri tuza. Asubwo urumva uvuze njye nishimiye. Ariko ibaze kuba waba ugiye muri gereza nka za bya rudahari. Wankoreye umuti ngomba kugushimira. Ubwo rero reka dukore akazi kitwa twese gushakisha. Yaba ari wowe, yaba ari tutravu, yaba ari pisi, yaba ari njye na mama John. Ukomeze umbwire ati rero urwo rwose sista wanjye mfasha, nawe udufashe gushakisha. Sibyo? Thank you baby. Erega wundi uri umugore mwiza. Thank you. Shabe reka nange rero ndeko naruhuka. Mukumva nananiwe nirwe nzenguruka imihana yose kandi nirinda gufata imodoka nirinda gufata moto nibura tugende ngufashe ukuremo niyo nibura ngo ngende n'amakuru yo ko nibura ndanabona Joana nibura mu muhanda tugende ndashaka tuye kunaruka ndananiwe nibura ngo ino nkurebere mama Joana ndagushimiye cyane rero ko witabira ubutumire bwanjye uyu munsi buriya ngo wamagara nari nzi ko rwose udashobora kuza kunyitaba ngo nkubonane umutuzo nk'uyu ngo ufite muri kano kanya ndagushimiye cyane Ya mama Joana rero tumaze igihe turimo kunyura mu bihe bitari byiza byo gushwana by'amahane menshi cyane ariko ntabwo buriya ikibazo gikemurwa n'ikindi kibazo nifuje ko kugutumira turi hano twenyine ubushize waje ndi kumwe na famiye ndi kumwe na madamu ndetse na mushiki wanjye mbona ko hari ntabwo twagize uburyo njye nabwo kuba twaganira ngo twumvikane ariko kano kanya ndagusabye rwose umwanya mutoya nkubwire ikindi ku mutima kandi abizi ko hari ikiri buze kuvamo cyiza kiri gishobora kudufasha njye nawe tugarutse ku kibazo gihari kirimo kidukomereye cyane cyitwa ibura rya Joana uyu mwana mbere na mbere mbanje kugusaba imbabazi njye ubwanjye nakoze ibintu mbikoresha imbaraga zanjye mbikoresha imitekerereze yanjye ku giti cyanjye nakugishije inama ubwo bwose nabanje kubibwira nkabona ntabwo turimo guhuza ariko nukuri nabikoze nta wundi mutima mubi mfite nabikoze nshaka kugira ngo ndemo urukundo hagati yanjye n'umwana wanjye nibura ndebe ko umwana wari umaze imyaka icyenda tutabonana nibura twarimo urukundo umwana akazakura agenda anyiyumvamo akabona ko ndi umubyeyi we ku bw'amahirwe make rero umwana waje kuvukamo akabazo umwana avanwe mu rugo ashobora kuba yararimo arakina n'abandi bana aza kubura ntiyagaruka hano mu rugo ariko ntabwo navuga ngo yarabuze burundu niko ko ni gusa umwana ushobora kugenda we akajya mu gakungu n'abagenzi be ntagaruke mu rugo icyo kibazo cyabayeho ariko reka nanagushimire ko ubu ngubu nibura ugarutse watuje kubera ko wenda bitewe wenda nuko nagutumyeho madamu mukaganira ntabwo mbizi neza niba umutuzo ufite wenda ari no kubera ko wenda hari n'udufaranga nagoye two kwifashisha kugira ngo uba ucururuke unumve ko nibura nanjye niciye n'amande ndi wahaye amafaranga hari amafaranga nahaye madamu ngo kuzana umunsi mutuma ngo aze mu rugo aze kukubwira icyo cya Joana kugira ngo unadufashe mu buryo bwo gushakisha madamu nguhe yamuhaye amafaranga yayo hari amafaranga nahaye Florence kugira ngo aze naramubwiye nti ugende uvugane na mama Joana muganire ariko nibura unamubwire uti nibura William yiciye amande amafaranga nabonye nta mafaranga nabonye usibye ko ntanayo nkeneye nta mafaranga nkeneye urumva nta mafaranga nabonye Florence arahari genda umuhamagara azanye ahise kwa mafaranga yamaye nta mafaranga yamaye uravugisha ukuri ko nta mafaranga Florence yakuzaniye umunsi muze kuganira ntabwo njya mbese Florence kuva mpano sindamukubita ijisho turuze kuganira nawe sindamubona oya nta kibazo tubyihorere nta kibazo wakoze amakosa menshi nashobora kukubarira cya mbere kimwe buriya nta kuntu wari kuza gufata umwana wanjye umwibye nta kibazo reka wowe kunca mu ijambo mbanze nsoze gatoya ndagira ngo ngushimire n'uyu mutuzo ugaragaje
nuko ba unagutumiye ukabasha kunyitaba muri kano kanya nibyo agaciro kenshi nabwo narinzi ko ushobora kubagira uyu mutima wo kongera kunyumva no kwicana nange mu mwanya nk'uyu nguyu ndagira ngo rero ngushimire mbere ya byose wenda nubwo wenda wowe utaragira icyo umbwira ariko ndagira ngo ushimire kuri ubwo butwari wagize bwo kuza nkaba ngira ngo ngusa ushake jo nta kintu nemereye Florence sindabonana nawe utwo tunyanga twawukinana n'umugore wawe sinuzi ariko nyine bisaba yasubirana urambwira ko Florence atigeze aza mu rugo urambwira ko Florence amafaranga yo kwica ikintu ngiye ubwanjye namuhaye mu kuzanire urambwira ko ntawe kugezeho urangitira ngo ndo umugore ntago ndo umugore ba amafaranga kugira cece kikubwo umwana wiwe nasoni urambwira ngo haye amafaranga umugore wangu nzanire kubera umwana wanjye Ubuse Florence uramwe ko France yambeshye. Ibyo tubyihore birabisuramo n'umugore wawe ntacyo bindeba. Umva wili. Ibyo wakoze birahagije. Ariko uyu munsi ndashaka ikintu kimwe. Yego. Ushaka umwana wanjye. Kandi njye mfite icyizere nk'umubyeyi nzamubona. Ariko Madrona nidufatanya njye nawe tukamushaka tuzamubona rwose ndabyizeye. Ni ukuri pe. Umfashe wumve ko nabyo byakubaho ko umwana ashobora kuba yava mu rugo akajya gutembera na bagenzi be wenda nagirira icyizere Florence niko nakikugirira ndashaka umwana wanjye nkaramuka mubonye uranyemerera ko nta munsi n'umwe uzigera wegera umwana wanjye kuri metero 500 gusa ntabiguhereye uburenganzira amahitamo n'ayawe ahandi ubusinyandiko witeguye ryari amahitamo n'ayawe urabyemera cyangwa niture polisi kugira ngo abariyo ibyemeze kuko nta kuntu umwana ariko ari mu rugo rwawe ngo agende inzira irimo abantu ingingo washyizemo yuko ngo umwana ntazongera kumubona burundu nuko ibi bintu nakubwiye ngo amahitamo ni ayawe urasinya icyo gipapuro cyangwa urakima noneho njye muri polisi wowe polisi nizabigutse ibya polisi bubiretse mbabare bubiretse rwose ibintu bya polisi bubiretse ahubwo nta kibazo njyewe reka nisinye gusa nawe nyemerera ubufatanye ko tujye gufashanya gushakisha umwana wowe nushaka ureke kumushaka njye nzamwishakira kandi nzamubona nta kibazo rwose ariko mbabare umfashe mu gushakisha uyu mwana kandi mbabare ntihazagire umuntu n'umwe ntibizagere mu buyobozi rwose mbabare ndabigusabye iriya kuko bitagera mu buyobozi nta muntu ngo ufitiye wenda wowe ngo bigize gute nkwijeje ubufatanye rwose ariko uriya mugore wawe agira ubwenge butuzuye kuko biri rwose ariya ni amaraso birantunguye ntabwo nagenda kugufungisha kubera Florence n'iriya adatwite kuko nzi ko nawe yayijyana uko nagufungisha yayizana iwanjye mbwira gikomeye ngiye no kugera nk'amazi muri kano ni ukuntu natigeze kugeraho kandi nari namugutumyeho nari namuhaye amafaranga yo kwica ikintu ngiye kubera ko nzi ko nagutesheje umutwe navuga nibura aguhendahende nubu nabyemera nibura yice ngiye ubwanjye mwereke ko nicaye ikintu ni amafaranga si ko ayo mafaranga niyo yanzaniye nayo nari gufata nibyande n'impano nakugeneye ku munsi w'amavuko niba utanabyibukaga njye ndabizirikana ko uyu munsi wagize isabukuru n'impano y'umuzanye okay wakoze kari umusore ntabwo ndi bwicare uragenda uticaye ntabwo ndi bwicare wakwicaye hose uragenda utabona akazi ndashoje n'undi kujya ku kazi ni uko nari mvuze ngo njyeho uhereze impano ubundi nkomeze akazi turaza kuvugana kuri telefone kandi ibyo ni ibiki fasha bise ariko nirebe dore kandi wow ibintu bikuye he ni keza byaratari ibintu bikuye seri kuzi ko nibutse ubuse yari feya ndaguha iki ibintu bikuye ariko ndaguha ikanzu isa nziza gutya isa nziza ni simpu uvuye hano reka niba ukuzaniye impano ngo uyu munsi ahantu ngo data ngo ni isabukuru yanjye ntako beturiya wazamubabariye sha beti ni ukuri byabaye kubera ko nzaniye iyi kanzu oya ntabwo wamabona kuko kuzaniye ikanzu ndabizi ko ibyo bitagufasha gusa namubabariye icyo namubabariye aho ni uko nyine yamfashije akamfasha akanyishyura amafaranga yanjye nta n'ikindi beti ariko na kiriya cyose cyo kuba yarafashe ariya mafaranga abizi ko wanamwanze nawe yaguma nawe ikayakuzanira ni ikintu cyerekanye ko ari inyangamugayo beti ni umuntu udacumura abantu bose baracumura ibuka iminsi ukundanye n'uriya muhungu
ibuka imyaka ukundanye n'uriya muntu. Yes, nanjye nshubisha ubwenge nyuma ni igihe kirekire pe. Ariko ibyo yankoreye ntabwo yakagombye kubikora mama Joana. Ati ndabizi ko atari we wenda ngo. No, ndabizi n'uburemere bwabyo ndabwumva pe. Ariko ujye wishyiramo ngo wanga bisurukaza na binya. Ushobora kugenda uganona ugasanga ugiye ku wundi ari terrible. Ubundi se urabona ko ni cyo kikomeza ko ashobora guhinduka. N'igihe. Cururuka. Ni iki kikomeza ko atahinduka? Ko yahinduka? Atabeshye ntabwo umuntu yakosa rimwe ngo nuko mukundana cyangwa akora ibintu bibi muhite murekana nuko uri gerageze mubabarire nyamara ibyo mubwira ni ukuri uriya mwana w'umuhungu muraziranye famiye zanyu ziraziranye mwarakuranye akoze ibintu bamureba urabyibuka mama Joana none se uri tayari kongera kwisuka mu rundi rukundo pete uko nkuye oya ntabwo reka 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 wapi kuko nibyo bigiye byose ndabizi kuki mukunda rero gicyo mbara n'ubundi nuko wamubabarira njyewe kimwe nari nashatse gukora nari nashatse kugira ngo ngiye mbe mbivuye mu tu mbireke mbireke ubundi nicaye niturize imana uzabe muri ghetto uheze rya zezeze wagire kubera musaza abona mwibagiye wagira ngo siko n'umunsi ubuzongera umushyire undi muntu ngo turakundana ntabwo nshaka undi muntu wongera kumbabaza ni ukuri ku imana kandi buriya nibyo akora byose ujye ubyihangana kuko nubwo yabigukora uri mu rugo ntabwo wamureka beti biriseri ibyo nkubwira ariko cururuka nta kazi kawe nshyirira aho ngaho reka nisoreze ibyo narindi simbona simvura igiye kukunyagira ubu wakamanze nkure bino bintu hano itaragwa ntubabarire bintu byujemo ifone yanjye ndabe ibyo nsiba Florence ndagira ngo nsobanurire ndagira ngo nsobanurire umbwire uburyo wantetseho imitwe wari wambwiye ngo ibintu ugiye kubikora nk'uko twe twabyumvikanye warangiza ukagenda ukanekaho imitwe ukandira amafaranga ku busabusa niko amafaranga naguhaye miliyoni kugira ngo ujye kuyaha mama Joana wayashyize he siko wari unaniye ubwoba niyo sinayamuhaye ubona ndi umusazi cyangwa ubuse mama Joana sinjye tumaze kwivugana hariya muri saba namwe si ntituvuganye buri kintu cyose kijyanye na Joana ngo mama Joana muravuganye hehe turavuganye waramubwiye ngo ndamaze ngo tuse wamagaye mama Joana ngo nagutumye Florence yakugezeho ese ubutumwa namuguhereye bwakugeza mbwa ati ngaho nyine ati twavuganye ariko nta kintu na kimwe yigezamo amafaranga miliyoni naguhaye yagejeje mbabona umbwiswe aya njye nimushaka kuneka mbikubwire ariko ubwo nyine arakubeshye amafaranga nayo yamuhaye yewe ukomeza kuneka imitwe nka byanyu byanyu niko wowe ako nese nese ugiye kwizera mama Joana oya nubwo waba utwite nakwereka ibintu nagukorera ako reka nkubwire ushaka kunsukunsoma nese urizera mama Joana cyangwa urizera njyewe ndizera mama Joana nese yeee akambwira ko ngo umuzane none wabinshinje umuntu aravuganye mesaje yose ntabwo yakugira ngo uyimwe warayimwe ariko ubizane ubizane abinshinje njye amafaranga yamuhaye ahubwo ashaka ko ari kugiye gutyo kugira ngo wenda umuntu ntiha urongeka urongeye iki urongeye kuneka imitwe cyangwa ubwize ukuri mama Joana sinzi niba mwaravuganye koko sinzi impamvu akubwiye ko ntaramuhaye ariko reka nkubaze njye urumva uburyo tuvuganye tuvuganye ntarigeze namubwiye gukora ikintu ngeze ngo ndamubwiye ese buri kintu cyose nakimaje ese ko nakutumye wa madamu ngo aze muvugane mwarakoze ubundi se ujye kuhamagara umubaze nakoze yagushyushya umubiri warakana namuhaye ngo gwe wari ubutumwa nari nakugeneye yarabwiye yambwiye ati nta kintu kimwe yigezamo reka nkubwire niba utangiye kuneka imitwe France nubwo ntugiye kuneka imitwe ibindi bukuze uyu munsi bishobora kugenda bibyutsa n'ibindi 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 ukazura kabuze ukambona wowe mama Joana wambushyuhije umutwe amafaranga ngana kurana buri kintu kintu yakora muri runo rugo kuburyo ushobora kubafata amafaranga nkari ukayarya ukayamiramiza nta n'ikintu na kimwe mubwiye ngo dukore asumva ari njye nishimiye kuba gufunga urumva njye mbyishimiye niba se urya ukamuteka imitwe ukambwira ngo ukajyana ukamucoca ukamucacura akaba yarakubwiye ko azanyemera kubona ashaka umwana nitonze warangizaho amafaranga waza ugahita uyakubita iposhi ugaceceka niba nabyo narabikoze akabyemera byakira icyo ufasha uko ubona amahoro ntubona ko nimana bikoze gutyo kuri zuko byanga ukabihakana reka nze nkwereka ikintu njye kugukora kandi uraza kubinyemerera sekibi sekibi we waramemukiye narimbayeho nuje n'umuryango wanjye narubahwaga umuryango wanjye warashe uransenya urandimbuye sekibi eh
ntabwo nubwo nakureze ariko singiye bakubyara. Eh papa uvuze ngo iki ngo oya papa bishoboka biteze nagaribyo ushatse kwivuga ko ngiye na Rusaro tutavukana. Aka box karimo ikintu nakugeneye uri kumva? Ye kandi ndashaka ko nibamara kukaguhereza ugenduka ukabike neza igihe uzawumva ufite amahoro utuje ufite umutima utuje uterereye urimo uranyumva? Uretse mbaze mubwire igihe uzawumva ufite umutima utuje uterereye uri kuyumva ufite amahoro mu mutima ubumva utuje uzagende wiherere ugafungura ujye wareba icyo nakugeneye. Ku buryo nyuma yaho twanahindahinze Rusaro turamubwira tuzana ako gasanduku tugapfundure turebe ikintu kirimo umwana nawe yaratunaniye neza mu rugo. Ariko tuguciye mu ijambo burya Michel ntabwo yakoze neza pe umukundo atakoze neza neza. Niba yari yarise akagenyeza abana yagomba kuko umwana n'undi abana bose ni bamwe. Ni wowe uri kuvuga ngo n'uburenganzira bwe? Nese mama gute atari uzi kariya gasanduku kari mu iki? Sinari narakubwiye kutazajya urenga hano.